uyu mwana w'umukobwa akeneye gukomeza kwifata, akeneye gukomeza kubaho neza, agakomeza kurinda icyubahiro cye, anarinda icyubahiro cyanyu nk'ababyeyi. Ndetse iyo byagenze gutyo, ndahamya neza ko abana bahaye ishema, aba ateye ishema umuryango. Iyo rero ababyeyi bamwangiye kujya kurongorwa aho yashimye, bamenye yuko barimo baramukumira kugera ku byiza Ubuislamu bwamushishikarije gukora. Nicyo kimwe n'umuhungu ashobora kuba nawe byagenda uko nguko, ababyeyi bamenye yuko baba barimo barigomeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, banabakumira abana babo kugera ku byiza Allah subhanahu wa ta'ala yabateganyirije. Hari ibyiza Allah subhanahu wa ta'ala yamuteganyirije, murimo murashaka yuko atabigeraho. Kuri iyo mpamvu rero, mu mpamvu nabwo zagaragaye zituma bamwe mu rubyiruko batinda kurongora, harimo n'iyi mpamvu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منا وإياكم منها. dutangiye dushimira Allah subhanahu wa ta'ala, amahoro n'imigisha byuzuye bisakare ku ntumwa ya Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, we n'abiwe n'abasangirangendo be n'abamukurikiye n'abazamukurikira mu nzira y'ukuri kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yazaduha kuba muri abo ngabo, Allahumma amin. Bavandimwe Islam, twongeye kugaruka mu kindi gice turebera hamwe zimwe mu mpamvu zituma urubyiruko rutinda kurongora cyangwa se kurongorwa. Ubushize tukaba twaratangiranye impamvu ya mbere irebana no guhenda kw'inkwano, ariko mbere yuko twinjira ku mpamvu ya kabiri, turabanza dusubize ikibazo umuvandimwe yatubajije muri comment, atubaza ati ese umugabo aramutse yarumvikanye n'umugore we ku bana ariko inkwano zikaba ari ideni, mu nyuma uyu mugabo akazapfa atarigeze atanga za nkwano, bigenda gute? Ubuislamu bwagaragaje yuko umwenda burya uba ari umwenda, umwenda uba ari umwenda, utarebye ngo ni umwenda ufitiye papa wawe, ufitiye mama wawe, cyangwa se ufitiye umuvandimwe wawe, cyangwa se ufitiye undi uwo ari we wese. Umwenda uba ari umwenda. Bikaba umwihariko noneho waba ari umwenda ufitiye umugore wawe, utarigeze umuha inkwano ze ngo azihabwe mu biganza bye nk'uko twabigaragaje ubushize, cyangwa se wenda hakaba nta bundi buryo ubwo ari bwo bwose bwo kumuhamo inkwano ze bwigeze bugaragara, byarasigaye ari ideni. Uyu mugabo aramutse apfuye atarigeze aha umugore we izi nkwano, burya zisigara ari ideni. Ndetse n'abamenyi bakatugaragariza yuko nk'uko Allah muri Qur'ani atubwira muri ayati, umuntu naramuka apfuye, mbere yuko abantu bagabana, mbere yuko abantu bakora izungura, mu mutungo we hazabanze hakurwemo amafaranga ajya kwishyura imyenda yari afite. Rero no mu myenda yari afite harimo n'umwenda w'inkwano atigeze akwamo umugore we. Kabone n'ubwo uyu mugore yaba ari bugaruke nanone akajya mu mubare w'abari buze kuzungura uriya mugabo, ariko abafite umugabane we w'umwihariko wo kwishyurwa cyangwa se guhabwa amafaranga atarigeze ahabwa n'umugabo we, byari ideni ku nkwano. Bityo niba hari umugabo kugeza iyi saha utarishyura umugore we ngo amuhe inkwano ze, uyu mugabo aramutse apfuye namenye yuko mu mafaranga ye hazakurwamo amafaranga yo kwishyura uyu mwenda yasize w'iri deni ry'inkwano z'umugore we. Hanyuma rero impamvu ya kabiri mu mpamvu zituma urubyiruko batinda kurongora cyangwa se kurongorwa, iya mbere twarayibonye ko ari uguhenda kw'inkwano no kuba nyinshi. Impamvu ya kabiri kuri uyu munsi wa none turaza kurebera hamwe ikirebana n'ababyeyi kwanga uwo umwana wabo yashimye. Umwana wabo yashimye ndetse yaberetse uwo yashimye, yaba ari umukobwa yerekanye umuhungu yashimye, yaba ari umuhungu yerekanye umukobwa yashimye, hanyuma ababyeyi bakamwanga. Bashobora kumwanga kuri imwe mu mpamvu ebyiri. Impamvu yemewe mu Buislamu, iyo ngiyo ntabwo turi buyitindeho, n'impamvu itemewe mu Buislamu. Impamvu yemewe mu Buislamu twafata ingero nko kuba ashobora kuba ari umugabo cyangwa se umuhungu w'inkozi y'ibibi, utajya usari, ukora shiriki, cyangwa se unywa inzoga, ari umusinzi. Ibi ababyeyi bakabishingiraho mu kugira ngo bange uriya mwana yuko yarongorwa cyangwa se umwana wabo yamurongora. Dufate nk'urugero, ashobora kuba ari umugabo
w'umusinzi, cyangwa se azwiho ubujura, cyangwa se azwiho kudasari, cyangwa se azwiho kuba ari umuntu utari intungane. Ubwo nimvuga intungane ndavuga ngo ni wa wundi bizwi ko ari umuntu usamara, cyangwa se imico ye ntabwo itunganye. Ababyeyi bakabishingiraho mu kuvuga ngo uyu nguyu reka ntabwo byavamo. Iki gihe ni impamvu zihari zemewe mu Bisilamu, Ubisilamu bwemeye. Hanyuma impamvu yindi ishobora kuba ari impamvu ya kabiri, ari impamvu idafite aho ihuriye na gahunda z'Ubisilamu. Nk'uko tujya tubyumva, umubyeyi akaba yakanga yuko umukobwa we arongorwa wenda n'umuntu utarabona akazi, ariko ndavuga wenda akazi gafatika cyane, kakandi kamuhemba amafaranga menshi. Bakifuza umuntu ufite amafaranga menshi, bakifuza umuntu utunze cyane, bakifuza umuntu rwose ugeze kure mu butunzi, ufite amazu, ufite amamodoka, ariko nibura uyu nguyu ufite na make yinjiza, ashobora kuba yanasangira n'umugore we, bakabaho mu buzima bworoheje. Nyuma Allah subhanahu wa ta'ala wenda akazabafungurira imitungo ikaguka. Ahangaha bamenye yuko baba bibeshye cyane ababyeyi iyo banze uriya muntu, kumwanga muri buriya buryo. Iyo ni impamvu idahari mu Bisilamu. Hari n'ababyeyi babyanga kubera gushingira ku moko, bavuga bati uyu nguyu ntabwo ari ubwoko bwacu, uyu nguyu rwose twebwe turi mu bwoko bumwe, uyu ntabwo ari mu bwoko bwacu, uyu nguyu rwose turabona yuko atari umuntu wo gushyingira kubera yuko ntabwo asa nk'uwo mu bwoko bwacu, cyangwa se ntabwo ari uwo mu bwoko bwacu. Twigeze kubivugaho kera yuko hari na hadithi n'uwo Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagaragaje yuko uyu muntu, aba bantu ibyabo bigishingiye ku by'amoko bazabarwanye, muzabarwanye rwose kandi mwihanukiriye. Rero kuba umugabo cyangwa se ababyeyi bakanga uyu mugabo waje abasanga, uyu muhungu waje abasanga aje kurongora umukobwa wabo, cyangwa se n'umukobwa akaba umuhungu yamushimye, iwabo w'umuhungu bakabyanga, ibi ngibi rero Ubisilamu bwarabyanze iyo bishingiye ku mpamvu zidafite aho zihuriye na gahunda z'idini. Harimo ukwigomeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala mu buryo butatu. Uburyo bwa mbere, iyo umubyeyi yanze yuko umwana we abana n'uwo yashimye, nta yindi mpamvu ihari ibiherekeje mu mpamvu Ubisilamu bwemeye, ahangaha ngo uyu mubyeyi aba yigometse ku mategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah muri Qur'an aratubwira ati fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf. Allah muri Qur'an aratubwira ati muramenya abo bana b'abakobwa, muramenya abo bakobwa, ntimuzabakumire gushyingirana n'abo bashimanye nabo, mu gihe kandi bashimanye mu bwumvikane nta n'ikibazo icyo ari cyo cyose bafite. Iyi aya irabibuza, muramenye ntimuzababuze, muramenye ntimuzababuze. Iyo nta mpamvu ihari ari yo yose igaragara mu Bisilamu kandi yumvikana. Ahangaha rero ni ukwigomeka kwa mbere, nk'uko tubigaragaje, ni ababyeyi baba bigometse ku mategeko y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, mu kwigomeka batumvira iyi aya aho Allah subhanahu wa ta'ala abibuza. Nanone icya kabiri, harimo ukwigomeka babuza uriya mwana w'umukobwa cyangwa se uriya mwana w'umuhungu kwifata ndetse no gutunganya idini ye ku byo Allah subhanahu wa ta'ala yagaragaje yuko bizafasha umuntu gutunganya idini ndetse no gutunganya ubuzima bwe. Uyu mwana w'umukobwa akeneye gukomeza kwifata, akeneye gukomeza kubaho neza, agakomeza kurinda icyubahiro cye, anarinda icyubahiro cyanyu nk'ababyeyi. Ndetse iyo byagenze gutyo, ndahamya neza ko abana bahaye ishema, aba ateye ishema umuryango. Iyo rero ababyeyi bamwangiye kujya kurongorwa aho yashimye, bamenye yuko barimo baramukumira kugera ku byiza Ubisilamu bwamushishikarije gukora. Nicyo kimwe n'umuhungu ashobora kuba nawe byagenda uko nguko, ababyeyi bamenye yuko baba barimo barigomeka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, banabakumira abana babo kugera ku byiza Allah subhanahu wa ta'ala yabateganyirije. Hanyuma icya gatatu kirimo kwigomeka ahangaha, harimo kubuza noneho uriya waje abagana nawe kugera ku byiza Allah subhanahu wa ta'ala yagaragaje. Ashobora kuba ari umuhungu mwanze, mumenye ko uriya muhungu murimo muramubanira, murimo muramwangiriza. Hari ibyiza Allah subhanahu wa ta'ala yamuteganyirije, murimo murashaka yuko atabigeraho. Kuri iyo mpamvu rero, mu mpamvu nabwo zagaragaye zituma bamwe mu rubyiruko batinda kurongora, harimo n'iyi mpamvu y'ababyeyi kwanga yuko abana babo barongorwa, cyangwa se kwanga yuko abana babo batera iriya ntambwe kugira ngo bajye mu gikorwa cyiza Ubisilamu bwagaragaje ari na sunna nziza, nk'uko twabigaragarijwe n'intumwa yacu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuri iyo mpamvu rero turagira inama ababyeyi muri rusange, abitwa ababyeyi muri rusange, mufite abana bageze igihe cyo kurongora, nimuborohereze, mubatere inkunga, mubafashe, mubabe hafi.
namwe ibyo byose mwifuza yuko bari abana bakagezeho kano kanya, ndahamya neza ko benshi muri mwebwe mwatangiye ntabyo mufite, gake gake mugenda mubitunga, mugenda mutunganirwa, bigenda biba byiza kugeza naho mubona yuko ibyo murimo mwabyifuriza abana banyu. Rero hariya mwatangiriye nabo bahatangirira bakagera namwe aho mugeze kano kanya. Bityo rero ababyeyi, nitworohere, mworohere abo baje babasanga kugira ngo babashe kumvira itegeko ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.